bijyanye n'urugo mukuru nyakubahwa Minisitiri wa Siporo n'Umuco yagira ngo musabe abe yaza abagezeho ubutumwa murakoze mwisanzure ku rugo rwanyu. Nyakubahwa Munyamabanga wa Leta muri Minaloc, nyakubahwa abayobozi b'inzego z'umutekano muri hano, abayobozi b'inzego za leta zitandukanye, inshuti bavandimwe, urubyiruko, bahanzi, banyamakuru n'abandi bose mwaje hano, kugira ngo kuri uyu mugoroba basuhuze kandi bifuriza ikaze urugo rugari rushinzwe kubungabunga no gusigasira umuco wacu. Mu by'ukuri umbanjirije arabivuze, avuze ko mu gitondo no mu minsi yabanje habaye inama, habaye ibiganiro, abantu batanze ibitekerezo, bakoresheje ubwonko cyane kugira ngo batekereze ku buryo burushijeho uko dushobora kubungabunga, kwiga, kunoza no gukoresha neza Ikinyarwanda. Ikinyarwanda ni ururimi rwacu kandi rukaba n'ingobyi y'umuco. Ntabwo dushobora kuvuga gusa ururimi rw'Ikinyarwanda twibagiwe umuco wacu utugira abo turiho. Ndumva rero icyo twakora no gushimira akazi keza kakozwe uyu munsi n'akakozwe mu gutegura ibi byose byabaye kugeza kuri iki gitaramo. Ikindi tukemeranya ko kubungabunga, kwiga, kunoza, gukoresha neza Ikinyarwanda ni inshingano yacu twese nk'uko biri mu nsanganyamatsiko. Nabonye dufite urubyiruko rwinshi hano, cyane cyane rw'abanyeshuri bakiri ku ntebe y'ishuri, bazakomeza amashuri, bagakora ubushakashatsi, bagakora byinshi byiza. Ni umwanya mwiza wo kubabwira ngo mu byo bakora, mu byo baminuza, mu buhanga bafite, ntibakibagirwe ururimi rwabo, ntibakibagirwe umuco wabo. Ibindi, hari ubutumwa buri buze gutangwa mu bihangano na n'ubwatangiye gutangwa. Numva ijambo ryanjye kuri uyu mugoroba ari ukubifuriza umunsi mwiza w'ururimi kavukire, kubabwira ko umutungo ukomeye dufite kuba dushobora kuvugana nk'Abanyarwanda tudakeneye umusemuzi kuko hari ahandi bitoroha, kubabwira ko ururimi kavukire ababyeyi dufite inshingano yo kurutoza abana bacu. Niyo mpamvu ngira ngo rwitwa ururimi rw'ababyeyi iyo ugenekereje mu zindi ndimi, kuko ni rwo rurimi rwa mbere umubyeyi atoza umwana. Icyo gihe iyo urumutoza, umutozanyamo na wa muco z'indangagaciro, bya bindi bitugira koko abantu, hanyuma akazubakiraho, akagira ubuhanga mu mibare, ubutabire no mu bindi. Tugire rero umunsi mwiza, tugire umugoroba mwiza, tuzirikane ko umuco n'ururimi byacu ari byo tugira abo turimo kandi ari byo dukwiye kubakiraho kugira ngo tugire igihugu buri muntu wese yishimira, yaba ari ku Banyarwanda, abaturarwanda n'abandi turanye muri aka karere ndetse n'abatuye isi. Murakoze cyane rero, kugira umugoroba mwiza n'igitaramo cyiza. Nyakubahwa Minisitiri wa Siporo n'Umuco uduhanuye ukatwibutsa agaciro k'ururimi rwacu n'umuco wacu, kandi n'ibisanzwe bizwi na buri wese. Aya magambo meza rero ntawabura kuyakiriza indirimbo cyangwa imbyino z'Abanyarwanda. Akaba ariyo mpamvu dutumiye abaririmbyi ngo baze bakire amagambo meza avugiwe aha, hanyuma dukomeze igitaramo. Dukoresha mu gihugu
uyu mwanya rero tuwuharire umusore w'umunyarwanda uzi guseka. Duhamagare Judas aze hano, hanyuma mwumva uburyohe buba mu kinyarwanda. Bravo! Muri uyu mugoroba twabateguriye umuvugo witwa impamvu duhuza. Ari byose uko niba mutwunze urunana rumwe dushengeye twicaye twicaranye duhuje umugambi ibitekerezo tukunga ubumwe tukuzuzanya dutishwa umuganda na rwanda ndikuvunyishanya inganzi imwe yihariye mumye neza uburyohe bw'uwacu umuco ukimangirwa n'ubu duhuriyeho gusa urwego iyo ngiyo nazahamata mwenye nawe turwigaho iwacu naho maze twese tubane duhuza duse turwana ku rwacu rumwe tunigaho twumva tubyitiranya ati impamvu iduhuza idatetereza bityo n'ubu imahanga agatwitiranya adusanze dusanganye imvange sibyo adutinyire yuko tutica iyo njyana yigendeye twese uko ijyanye umucyo erega wibuke yuko igicumbi cy'iwacu gicumbye n'urwacu ducimbagura ducomekamo zacu ziza amahanga na wa muco wacu ukabyicirwamo abaciyemo akenge bakica bicuke bacengeza yangoga ikocana niducumbura abacu tubicarane tubatoza urukwinyuro rw'imbonera na wa muco wacu ducumbikiye udacika se cyangwa ugacumbagira ibyo dutangane twibuka imbumbi inoze umurandasi isurwa na benshi burya nibasanga aho yamvuga ishoma gusa barakeka ko yuzuye ibinikiza ejo usange bamweya ngo ni ugucata guserebura cyangwa guhitinga kuboroka n'ibindi ngo ni uguhaka cyangwa mubyita guhakinga ibyo kandi mubyita gutera imbere murandasi wenda tuyiyumariye ibindi se ukeka ko ari imbonera basenya be ati tubyemeranye gusha yininga tubyimakaze gushashagira tubyibagire maze umutoya udatinya gutoranya utwonda kibyumva agatorana umwete udatunze ati ijambo ritoshye udatoragura agatangira atora mu yandi yatoye ku ijambo gakondo rikinjirwa rigasaza ntiryigere ryibukwa mbe ko gushoma gushyira gushyamiranye tugashyuha dusenga tubyimakaza bidutoza gushwana n'uwacu umuco tugashoza urwacu rukumira iyo twanga duhekeka cyangwa tunenga turimbura uwacu umusingi uduhuza naho twemere twigana umwete urutwunga turunga umurunga dusangiye urwunge duhuza umugambi amajyambere yera ngaho se namwe hamunyumvire uruzungu turwige rutwuzureho naho urwacu turwange rutwomokeho kinyarwanda gipfobye ukakishyiraho uboneshe ko witwa umujyambere amajyambere yayo kugiye inyuma ko bihwanye no kwicara ku ishami ejo niza gucika urabanza agahambuza ubumwe gushaka aho ushinga iki ntiwasanga icyo cyubu wateje useka akajambo ubukwezi ukakaza gushyega mu wenda ubonesha ko wiza yarenze cyangwa amahanga n'ayandi bageze bafumbira impumbu mu rwacu duhuje kakimiza neza iryo jambo gakondo ugatanga umuganda mu kwica uko witwa niba zitangura imvanze utanita inzobere ukavanga umutungo iryo jambo gakondo aho wenda kakumva ndahinduke nako ndaza sinumva uko utabimenya kuko uri umunyarwanda cyangwa uratuye bijyana n'inshingano ukwiye gutunga kwiga no kunoza iyo mpamvu iduhuza n'ibyo njye nawe duhuje hamwe ibi byapa dutunze aho iwacu nabyo ntibiranga kutica uburambe nyabwo na za nkuru nziza zo mu nyandiko cyangwa izigendera mu mvugaho zibanza gushorwa ibi byimaze kuko byaba ikimwaro tutwicaye dutuye duturanye nta rurimi dutunze ibisabuka byiza amahanga tukemera kwambara inshocero we tumwe ku rwacuro rw'imbonera oya ntabwo bikwiye ntitwamagane ahubwo nitwicare twinikize ikinyarwanda tukigana umwete ugaze inshingano twese ubu ni ukunoza iyo mpamvu iduhuje tukitwa bamwe izo zindi ni nziza tuzige nazo kuko zemeza impamvu duhuza na gusa duhuje n'abandi tutagaranye byaba ibyo kwicara ku ishamuco niyo mpamvu njye nawe dushinzwe bimwe kwiga dukesha iyo mpamvu inoze twakabitoreye umwanya kinyarwanda tukigana umwete ukaze kuko impamvu iduhuza iduhugurutse tutwanawuhwara mu buhungabane tugahomya umuhuzo wo twahoranye tugahanwa buhorwe n'ububanye reka impamvu narizanye mu mbiraha maze nsoreze n'aha duhanege ndatimbira inteko itegura yiga ngo twibuke yuko iyo mpamvu iduhuza tutangirwa twaje tuyibagiwe igasize nanjye ndayikora inganzo ndekera abandi nkamara umwanya idusubire kumusubira azanye n'utundi dupfunyagutu murakoze cyane muraho mwamfura iwacu barantumye ngo murakagera
barakagira ibyo mutanga n'ibyo musigaza mu izina ryanjye bwite barakagira amata ku ruhimbi iyo ndi mu kurimba ndi umutahira naba ndi mu gitaramo nkaba ndi umutaramo ndaje gutaramana namwe muri iki gitaramo ndimbambanye imbaraga mbanza urugamba rukumana igikanka n'igikorana n'igikanu nyimirizi tuzakira ndi munini cyane ndinyangamirwa n'indashyikirwa sinzigera n'imenyerwamo nicaye ku ntebe y'ishuri kwiga kunoza ikinyarwanda ni inshingano yanjye nawe rusimbi rw'umusore rusinga rw'imbizi rukara rw'umuhungu uruhoho rw'umuhozi n'icyoho cy'abahisi mu ntore rwagize mbere rw'amahanga ngabandi umuhanga w'umuheto umuheto wanjye ni isuri nawo banganya isuku murashira sebarandi mumwasha amazi amata atabaye gake mu rwanda icyo gihe ntabwo umuntu n'abagore niyeretse abagore si umuheto w'ibishoma si ishami nk'uwabaswa ahubwo ari shebuja w'imirongo warangwa n'umuhanga mu bwiza bwa munyaga y'abakeka aho ni buganza burera abantu iyo muvuye mu rugi ababisha bagira ishinga mwamfura ndi rwigema abatinya ingoma zishimye yatahitamo niyo rutabuza umuga rw'amaboko nigera imaze impaka inzira guhinduka rwibonera intambara zikayitamiriza nkazandika rudahinyuka mu rukubo nitanga ishoka mu rugamba batigira abashenguka imbavu n'igitego cy'abahezi mu ntore ndinengera abakinzi ya ruganga nambara ndi umukuru w'inshozamihigo ndi umusore utari agahararo ndi umugabo utari igikangisho nshimishwa n'uko ndi uko nsa niko nseka nijya mu bwara w'imwe ureke nsoze nta gusarara nisubirira iwacu mu bumanzi ku gicumbi cy'umuco rwamagana mu buganza mu kigabiro cy'abantu aho nigiriye byose abifuza ko nakomeza iyi nganzo inkunga zanyu zirakenewe nimuntera inkunga uko bikwiye nzigana nigisha kunoza ikinyarwanda bityo bibe inshingano yanjye nawe nanjye nk'umwarimu w'ikinyarwanda yari nyir'urugo mushinze imana wa kanyambo kanyambo ka kagabo kagabo ka nyirakaburi nyirakaburi wa muvunyi muvunyi wa nyamvura nyamvura w'umusinga ni umusinga utari umusinga telefone yanjye 0788 murakoze murakagira imana
It's just a It's just a It's just a dance. ivuga ikinyarwanda neza ndetse yanditsemo hari n'ibyo yanditse wese ikinyarwanda kirakomeye ni ururimi rwiza cyane ariko rurakomeye koko yewe hashize imyaka mba mu Rwanda kandi nagerageje cyane cyane kwiga ibisakuzo ese murabizi sakwe sakwe dombidori sakwe sakwe mama rushanyoko mama bunu manini igisabo sakwe sakwe amakaramu mbabura amakaramu mbabura yebaba we abaserikali muri cibu abaserikali muri cibu amakaramu mbabura aha nuko rero mukomeze kwiga ururimi kavukire kandi rurakomeye cyane hari ibisakuzo hari imigani n'ururimi
rukomeye kandi rwiza cyane ndakisi ariko ndacyari muzungu koko murakoze amashimiye kandi nzakomeza kwiga ikinyarwanda cyanyu ururimi rwiza cyane murakoze nahoze mbabwira ni n'abatari bakamenye ko bishoboka kugira ngo uyu mugoroba noneho barabibonye pe twabonye umwana wigiye mu muryango amenya iwabo amenya se amenya sekuru na sekuruza ntabwo ibyo yabyigiye mu ishuri tubonye inshuti y'abanyarwanda yize ikinyarwanda akagera aho yandika ibisakuzo ndetse akanadusakuza ibisubizo ntitubibona ntitunamubwire ngo ngicyo ntabwo muzi iyo utabonye igisubizo ko bavuga ngicyo murabona ko rero nta kinanirana iyo umuntu afite ubushake nta kinanirana iyo umuntu yabishyizeho umutima uyu mwanya tugiye kuwuharira undi musizi w'umunyarwandakazi nteruye ngira ndi isani idasumba nangiye nteranuje cyane umusizikazi usigaye agasiganura serafine ariwe tuyisenge umanurira abo dusangiye isano bapfunyurira agapfunyika gapfunyitsemo ipfundiro ziripfunwe iguje ubupfura n'ikinyabupfura natojwe kuva kera cyane mu bwana bwanjye nakuranye ubwira bwinshi nkabaza akana kariya gasobanuza byose mama ubyara agafatanya na data bagasenyera umugozi umwe bajya inama bagahuza mbona isano idasumbwa mu gihe cyo mu mataha tukitunganya tukitegura ihuriro rikaba ihuro igitaramo kikadususurutsa iyo sano idasumbwa irasigasirwa ntiyasaza irasugira irasagamba tukayisaruramo byinshi imigani n'insigamigani imigenurano n'ibitekerezo gucyocyorana bisanzwe sakwe sakwe soma ntibavuga bavuga uturimbishya amagorane imyambi byivugwa n'amahamba ibyo bihoze ibibondo utwo turango tw'umuco wacu turadutora turadutozwa mu kinyarwanda cyiza kizira icyasha iyo nzira y'ubwumva ntiharuwe neza twese tukayicamo twemye nta kwanga ibyo gukosorwa nta bunyamusozi buturanga nta bigwari n'ibifuri iwacu isoko ariyo sano idasumbwa muri ubwo bwana bwanjye narebaga nkumirwa ubwo twabaga twicaye mu gacaca bacoca amagambo kuvanga indimi ari ikizira umwe muri twe agahaguruka n'ikivugo akavuga ibigwi yagwisha dore ko wabaga ataresheje imihigo atasomaga ku ntango y'abahizi abakuru muri twe bakamujora bahanahana umuhama baganira bigaragara badutoza umuco w'ubutwari bashimangira isano idasumbwa batubwira imyifatire ya kimuntu yamye kenshi iranga u Rwanda rweraga imfura rukabisoko ndabikunda cyane byakomeje bikomeye sogokuru wacu afata ijambo ubwo turatuza twese ati bana banjye barazisana idasumbwa iyo nasomye nkayisinda iyo nagabiwe nkayigabana iyo nakunze nkayibatura umurage nguwo ndawubahaye ururimi rwacu niwo musingi rukabigwa by'umuco wacu uzarutoza abazabaturukaho igicaniro kizima kizidakama kitazimakaza icuraburindi tugasiba cyane tukandavura iminsi nayo idini irataha ururimi gakondo rw'abanyarwanda uruzungu ruraza rurusesereza sogokuru aritegereza yeza amaso kwiyumanganya biramugora ijambo rimuha ijambo niko kuvuga menshi arimo agahinda ati dore uwo nshaka iwanjye dore uwo nshima ubwenge n'uwagize inshingano kuvuga ikinyarwanda cyiza kinoze kitavanze akimakaza ururimi kavukire urwo rurimi atozwa akivuka akaruha agaciro karwo akizira abamwumva bigatuma namuhabwa ubwiza bikaba akarushazi n'urwo ruzungu akarukoresha neza mu gihe cyarwo akarudidibuza kurusha uwaruhimbye sogokuru ati sinasoza ntanuye abaminuje ndabizi neza ko mwize cyane ikindi kandi birasobanutse rwose byiba intandaro yo kuvangavanga zavuze uko bivuga mu kinyarwanda byumvikanisha ubukene bw'ururimi rwacu ikinyoma kigeretse ku kindi birancarira mu matwi yanjye mbere bose namwe sinabasiga mwe mufite umuco wo kuvangavanga ubutumwa butambutsa butarenga umutaru umusaruro mutegereje n'uwuhe ejo bundi narumuye cyane ubwo nari nteranye mu ya nama numva urateruye iratera ngo so dupulaninge tumekinge showa ko birimo twemvuruvinga izindi porogaramu turebe kandi ko implemented mu gihe gitegereje gusemura numva ngo inama irahumuje da
ngaho nawe mbwira ibyo urumva wari uwabishima ngo abihe urwaho bihabwe umwanya mu kinyarwanda wenda byanze ntawe washishikanya kubijora nibikwiye icumi mu muco wacu byuje ico tubice bicike namwe rubyiruko mwitabe inkuru z'amahugure bahereze akabando muzicumba ivanga ry'ibisambafiyeri izo za mani meshi kuyoka butigita natarabona kugora ku rurimi ni ugupfapfana igihango ndinze umurage nanga ni ikinyarwanda cyiza kizira icyasha mwana w'u Rwanda reka kwishuka wihenda wambaye inkindi cye mukurebe voma isoko idasiba isano cana igicaniro kidacika uzaba umusangiza w'amagambo mutahiraho amazina y'inka umutarami uzira gutana muririmbyi inogeye bose umurage w'umurinzi wa gihanga umutoza w'izindi ntore komeza umurage nguhaye uzakugeza mu bushorishori rubyiruko niba mubinyemereye nimumbwire yego ndumva urubyiruko rwose duhuje intero babyeyi beza muteraniye aha niba impundu zitarahunduye mwazibahunda agashoka bazibwiye impundu zarahunduye ngaho da abahanga mu by'ubuhanga izo mpundu nimuzikiriye mu ndimi z'amahanga numva ni umwihariko w'igihugu cyacu ikinyarwanda ururimi rwacu intiti zawe ntizizakureka ziracika kujijura abajijwa zikurwanira ishyaka ijoro n'umunsi kuko uri isano idasumbwa rwatiratira amahanga kukwiga ntibigira uwo bimwaza bimuha ubwema akabara udasumbwa kukwiga kandi ni uguhozaho guhera mu rugo iwacu amashuri abanza tukayataha duherekejwe n'ikinyarwanda kukiminuzamo niyo ntego agaciro kacyo karuta ifeza ukizi neza nta kiburano umugati simbabeshya nzira amashyengo iyi nayo ni kirazira ndayibabwira uzi ko waravukiye i Rwanda ukaba utazi ikinyarwanda udafite n'inyota yo kukimenya nk'aho uri uwiyishyanga ariko nabo bashishikaye kukiga erega dufite inzobere mu kubatoza utazi ijambo na rimwe mu minsi mikeya aba yahindutse intyoza mu rugaga rwizihiye abahanga dusigasire ururimi rwacu n'abanyarwanda bari hanze tubasangiza icyo gihango gisakare ku migabane yose y'isi umwana yavuga ikinyarwanda ukamuhanahana urusirimu ni uruzungu shanyura umuri ntutane umuntu uzaba intwari uva mu bwana niho abihera akura akunda umuco umuranga agakura akunda urwamubyaye ikinyarwanda kizira ikizinga imbuto zacyo nta bihuha bibamo ni inzira abanyarwanda tunyuramo twebwe tukagira imyumvire imwe iwacu tugafata ingamba z'iterambere tugasigasira kirazira n'indangagaciro isano muzi igihango kidatatirwa kituremo imbaraga zicagagura imigozi kizitse bamwe bakivangavanga baterwa ishema no kukinoza inshingano yanjye nawe umuganda wawe ni ingenzi n'ipfundo rizira gupfunduka inkunga yo gukomeza imihigo muri uru ruhando mpuzamahanga aho indimi zisibanira kumira izindi intangiriro yo kwica umuco dore ko gahugu katagira umuco gacurama kagacika ibintu tudakeneye i Rwanda bitazigira binakunda reka nsayuke ngana umusozo nimbona akanya nzasubira mbabwire iyo soko idakama isendere kuza n'umuzi w'ubwenge wayiwereho agahorana itoto njye nasomyeho numva ari umusama usomesha umutima w'intsinzi Rwanda rwacu mubyeyi mwiza wewe waduhaye akabere ukatwonsa ikinyarwanda amashereka yawe kuva uyu munsi wa none tukurahiye dukomeje cyane utazataza icyo gihango tuzasigasira ikinyarwanda tuzakirinda guhumana kukivuga kukigisha no kukinoza niyo ntego none mwiteka ryose amen none naramiye none murakabura icyamugirira icyizere murakora umugayo murakanezerwa murakagira ibyo mutunga n'ibyo mutanga muragatunga amadolari n'amapawundi ibiceri n'amanote avunja n'atavunje murakimakaza ikinyarwanda akoze Serafina abanyirarumaga baracyariho nubwo abantu bakekaga ko batakiboneka arabonetse rero ibyo atubwiye buri wese abyandike nagera mu rugo yongera abitekerezeho ubu rero uyu mwanya ukurikiyeho turaritse abari mu rugaga rwa muzika bagize ihuriro baririmba indirimbo gakondo turasogongera ku by'abazungu ariko tunarye iby'iwacu ari nabyo twibandaho